Umuntu arimo arasekura, nubwo ari agasomba agiye kurya mu kanya, bibaza ngo biraryoha. Ubu sava amabavu asetse, ntabwo biryoha. Niyo mpamvu abazi ubucuruzi babiciye hirya, bati: "Umuntu arajya kuruhira iki? Shyiraho imashini tukwereke." Bagatamo amashami, isombe ikazana ize gute irangiye. Ariko ababikoze amamashini ataraza, tubaze ngewe, nicyo kintu nangaga. Mama yaguze sombe, nahitaga ndwara, sinzabyibagirwa. Ndi umwana, napfaga kubona mu gikapu avuye guhaha, nkabona avanyemo imineke, ni haleluya, avoka, ntishitale he, nkabona akuyemo isambaza, ni yes, nkakomeza nkareba ifu y'ubugari, ni uruwera, mana uratugaburiye. Isombe ni mama mu mugongo, aha ikintu mama ikintu nigeze kuremba, sinzabyibagirwa. Ndaremba he, ndaremba, nsigara nibaza ngo ndakura hehe umuriro, kuko ikintu cya mbere mama yazaga n'ikiganza agira gutya, Imana, ndakura hehe umuriro koko? Ariko nararembye ku buryo, ariko uzi ko umuntu ashobora kwikora ibintu, uzi ko mu masaha 2 gusa narimo ndatitira. Hi, kandi natangiye mbyigirisha mu kanya numva birare. Satani umuhamagaye araza, aravuga ati: "Karibu tuze." Okay, naratitiye, ariko umuriro urabura, ndatitira, umuriro urabura, ndakorora. Uzi ko nakoroye? Ariko sinzibagirwa kiriya gihe narakoroye. Mama aravuga ati: "Ariko si uyu muntu ujya uremba, naguze ibiti by'isombe." Hey, iyo naguze isombe umwana wanjye araremba, ashobora kuba agira allergy. Babivugiraga hirya, ni allergy, allergy na wewe allergy, allergy ya wapi? Nararembye, I will never forget that day. Ndakorora, mbona ntabyemeye neza, arambwira ati: "Ariko uri muri koroza." Ariko abana bubu ni ahindukiye gato amazi mama agiye kuyazana. I will never forget. Abana n'abana, ndidaha. Kwidaha murabyumva? Ufata urutoki ugashyira mu kanwa hirya kure, ibyo wariye byose harimo ikise, kandi byaraje. Abona byakomeye, uranarutse nti kubera gutinya umuhini. Ah, abanseka Imana ibabarire, namwe mwabaye abana pe. Ndidaha neza, araza ati: "Muzane igikoropesho di umwana wanjye." Ntaduta. Ah, uduta nabonye umuhi, natinyaga gusekura cyane cyane. Ah, ah, ariko uzi gufata ikintu ntibinoga vuba. Ah, aha rero ugatonyoka, bajya kuziteka abatasekuye bakarya nyinshi. Bakazadukira, Imana ibabarire basaza banjye na bakuru banjye, umva bakazijyaho paco. Twebwe bato, kuko urumva twe bato nitwe twajyaga utu. Mungu awasamee sana.